Hanyuma nyirihene se yifashishije iki kugira ngo bijyane ukuntu atubwiye ko yaguhaye ibihumbi 20 kandi waramuciye 200 aya mafaranga yaguhaye ngo 200 yego yaguhaye ibihumbi 200 kubera yuko buryo umuti wo gushika no kugaruza igike ama ubuhenze yego ariko natwe tumukoreye ibintu bigaragarira na buri wese yego umuganga naho ugazitangira eh bino kimbonye mato bino bicyo tubonye Mati ni inkuru tugomba kuyifata. Hari ibintu mbonye umuntu abadukurikiye nkuko twari tubaye mu ncamake. Do. Muretse gato. Mata. Ibintu mbonye wabibonye. Agisera tugenda agise ngwino. Ngwino tumenye amakuru twikomereza twe tugiye. Sizo gahunda ndashaka. Ngiye kubaza bari abagabo bigenze bite. Bakurikira iyi nuzo ni tatu dore ni moto ni moto do. Kanze nde. Bene bihaye mu mwana ni ibiki. Ayo ndigendera. Ese moto. Bigenze bite musaza? Eh? Bigenze bite? Reba hano umbwiye ni njyane kuri moto mbona ibintu. Bigenze kuri rwose. Niba uri n'umunyamakuru sinzi. Ntabwo ni njyane umugenzi wigende. Ntabwo mbizi icyo ukora. Reba mu hano ko nta kibazo. Eh. Yewe twabuze ihene. Eh. Nari umunyero ndu umunyero ndodeje. Eh. Ihene ariko ntabwo ni mu kazi. Bambe imyenda agise. Ni guhera ejo. Eh. Guhera ejo ncaka. Uri wamanywa se? Nkora amanywa nijoro. Yego. Kwabuze ihene guhera ejo rero. Eh. Uyu mugabo aburi ihene. Eh. Turayihiga turayihiga hari n'abandi banyerondo bacyaje. Nese hari arimo ihene se? Uri umunyerondo cyangwa wowe wibwe? Nge ndi umunyerondo umuntu wari wibwe n'uriya. Eh. Ihene rero yayibuze ejo. Nese uri uriya ni wowe. Uriya ni wowe nshaka kumenya. Mata ko tubonye umuntu aba kuri ku igare yikubita hasi bimeze bite? Umuntu amanse n'igare muganga nta mpamvu. Igare ni iringiri rwose turarifata. Sinjya nkubona ku mateleviziyo ra? Rwose ni iringiri. Bimeze bite ngo kuramo turebe. Ngo bamwibye ihene. Cyangwa n'izimbwa sha? Nyiri igare kandi ari uyu nguyu. Yiruka. Nyiri igare ni nde? N'uyu nguyu ari ruka se neva akura nyiri gare ni yunguyu n'uyu nguyu nge na mugare se igare cyangwa ni yunguyu oya ni hene wabuzi hene nyiri gare nyiri gare ni umujura nase bigenze bi igare ni umujura komba ni nyamase n'izindi bari igihe uru ndetse tuzi ahantu baretse batini baretse bari byagenze bitu mugabo baretse gato banze umbwire nyimbwe byagenze bitu uhitwa n'ubundi abusanzwe twande akizimana musa akizimana musa byagenze bitu niyo pe byagenze bite ihene mwana amaze kuyiba eh ndahamagara umuganga yigeze guhamagara aho handaraza ko umutungo eh ari kuri YouTube na mama nako abantu ngo eh ni mama nakuvuga ngo nubwo ntagara ugamire ngo boye biza kugenda bite naza kuba mu gakwe na mero ya 0 karindwi 8 gatanu 9 8 9 0 9 6 umubaza iki mubaza ukuntu yambonera ihene nange bari ibyo nizo kugira ngo bivye ibihene byagenze bitu bayibuze gute bimeze bitu kuko turi mu ntangiriro z'umwaka nizoro umuntu yashara yiga ngo uki mugabo akamana ngo uriya muntu yurutse gize ubwoba bwe se abadukurikiye turakomeza uriya muntu wirutse gize ubwoba bwe yari yebye ihene wowe buretse uriya muntu wirutse gize ubwoba bwe uramubonye se ku muntu w'umugabo bwa afite isoni uramubonye yiruka ubonye muntu wirutse wa mugabo amahoro y'imana abane nawe umwaka mushya muhire ntabyuzi eh basanga nubwo hari mugenzi we buriya nawe amenye harya ngo wahamagaye muganga kuri nomero tubwe ngo bigena bite arambwira ati ndamubwira rero ni muganga afasha abanye ibyenda uyu muganga asanzwe mwizeye kuko narabukiza kumuhamagara aho hambere amu umutungo ufite umutungo ubu ngubu ufite umutungo yaguha amafaranga amafaranga miliyoni ngo muganga zingahe miliyoni 200 miliyoni 200 ukaba uri ukanyira ihene ya 50 cyangwa 30 ni kugira ngo nce agasuzuguro ubu wa muganga ariko doriraka noneho ntagatanga umutungo gusa noneho arimo arakora n'ibindi ngo ngo iki nomero z'uyu muganga ndazishaka bazimwate se kuko usakuze muri telefone ntabwo uzize mu mutwe ndazize zimubwiranye ngira zimubwiye 0 karindwi 8 0 karindwi 8 5 9 8 9 8 9 komeze 0 9 6 5 9 0 8 5 8 5 0 7 8 yego
gatani cyane yego umunani cyane zero cyane gatandatu zero cyane gatandatu no muri amagara none muganga muhamagara mwibare ase wa mugabo wirutse ubundi agukitsa ati kugisigara ase yirukanga nose byari byagenze bite turi kuri karakapa na wamukura hantu duberereye muganga yambwiye yakubwiye bitubwira nani nyuma nta kibazo narimo ndijya no motari wanye mita mfata iki telefone kiramuye munavuye muganga akubwiye gute muganga yambwiye ngo amagare amagara hagati mu muhanda igurira uhagarare na ibonye ihene yanjye bari iyo na ibonye akumusura yose aradusiga yego Ei, arăți garo. Ieg. Zoom. Muzica nu. Ieg. Moga. Urahod ogitene. Kunumva tarewe numvaga se ko mbonye umuntu ava ku igare yikubita hasi numva ngo umuntu ngo twaje kuri televiziyo ngo haye butunzi ngo niwe ngo acyanga gasuzuguro umuntu ariruka ura muntu yirukanze gute umuntu uvura ibiki wa mugabo yatangaje ego ari mugenzi we Genda umuturage nuko nari mbonye umuntu wanyire birukanka mbona abaturage bahuriye muri zingana nimo ndabona nari mbo ndigendera ndo mugenzi pe iringiri nije gantiyeho n'ikimenye ne yari nyonze yari nyonze hanyuma aradusa ariko niri ahubwo ari hehe ngaho aho yayibagiye ne turasanga umugenzi ari babiri barimo bararwa niko muganga mbwiye ahantu se turamenya ari hehe ukabyara ni mu rugo iwanjye abantu bose barabizi ihene yarabuze arahazi ngo ni mu rugo iwe ngo niho bayi bacyo ni mu ishyamba he niyo rwose uzi ko ari ihene ariko ihene ari ikiri ntoya yari ifite amaguru ahubwo sawa sawa ubwo reka dukomeze tuhamaze twumve ko bimeze mu yari ikuze ahubwo arampama n'amaguru yawe ni yawe Mose ibintu bibonye ihene bibonye bibonye ibyene arayibaga ukayimarana imizi muganga gakona mu bwati ihene yawe ntago iza kurengana amahoro y'umuhanda ni wisanga uyu muganga uramwemera cyangwa urabyumva ute kuri we ku giti cyane muganga uyu ni umupfumu muganga gakona akora bimbwira rata musura n'umwana bimbwe bibonye ute umuntu yibyihene arayibaza mwa batene yawe nubwo yagiye wagaye mu masanga no mihanda ni umuganga mwiza cyane kuvura rwose no wa mbere asenge ntago ngiye nimo ndabyemera neza hano kucya mu buro y'imihanda ihene singiri yase kai guzi misi itatu twiyashika nge ndu munyerondo ihene nyigendaho ihene nyiga iminsi ibiri uri umuntu wa gatatu uri umuntu yirutse genda mubonye uramubonye nawe ni mu minsi mikuru ni mu ntangiriro z'umwaka 2024 akanyama kazari kwa cyangwa ikirayi nicyo twashyira imbere yaragiye kwirira Noheli we Nairi, sister, ubibonye uterate. Ubibonye uterate nawe. Dore ihene inyuma yawe. Umuntu avuye kugaruka yaciye mu bigori turana renge. Umuntu yisanye nabo mu muganga gakondo no muvore ngo yagiye kwa muganga gakondo yagiye kuraguza nyine muri make. Ngene bayibye. Aba tuzaga mu misangano y'imihanda. Uze tubona muri iyo umuntu araje ni gara nayo ndumugenzi nayo ndigende. Ubwo muganga ni hatari no kumurangira. Wemera ko abaganga babaho se ngo. Babaho kabisa binini bigaragara. Bara turaza kumwe Ibi biragaragara ko abaganga bari Ako karagahene karacyari gatoya. Kikakire gato mu ne mu kirene nkiri yase. Kare gatoya. Ni se khurume ni nyashazi. None se nabi nabi mbonye gure. Umbe nkuri fatika. Uyu muntu nawe yebwe hene. Naguhamba. Bamwe ngo wakwibye inkoko naje nyifata gutye. Inkoko. Ngo wakwize iki? Inkoko banyifata gutye. Bigenze wajye kwa muganga se? Se mwaje mwizera Imana mukinjira abapfumu. Ubwo basanga umwe ngo kuki Imana yaze Satani mwisi. Niko harya moto ngo motore wanjye mbiye gute harya ngo Jebo ibintu babyantungwe neza. So bibonye turi kumwe. Nese buriya bigenze bitubundi. Isiramu muntu ko yirukanse. Njye ngiye kubona umuntu akubise hasi gare. Yafite ihene. Nese
naza tubwire waje ukambwira ubundi nimero zuri ya ngo ngwe no mwana bera za muganga ariko yazivuze ngo wako muganga nagwanyishye ngo nzamwamamariza aya nazimbe amahirwe yanyu tanga no za muganga basanga ariko muzanike mwese zero kare ngo 8 ah zivuge neza zero kare ngo 8 zero kare ngo 8 Gatanike. Yego. 89. Yego. 0906. 0906. Nese bamwitana. Bamwita muganga ndese. Hakizimana Jean Paul. Hakizimana Jean Paul. Hakizimana. Ati ikibungo ngo. Ako mato bira bintu rabyemeye. Musanze hano wari bagara utageza abagenzi. Ubibonye. Nkurambo narirukanse umuntu. Nari gukuntu bigenze. Bombi ni umujura yibye. Eh. Nasa ngo uno muva no waje kwa uno mujama namwe kuri YouTube ni rwamenye mubonye. Nema ndigena nge Gwagwa ubuntu butunzi bagwa no butunzi wagiye gushaka muzinzi kuri uwo muganga twakize imana Jean Paul ni wese cyangwa none umwana imwe kuri YouTube yego maze kumubana na mana inomero ye yego ya 0708 59 59 se kuzivuga twishyuye kuzivuga twikiriti ni iki wasangamo basiga kije kigenza ngiye ntago mbizi Iki kibiriti ngiye nyumba n'asaraho bya bisimba byo. Kije kigenza gye sinana rugendo baza gusura muri visite. Eh? Oya sinana gikoraho. Sino mugabo we. Ngwe nokore wonyene nacyo. Oya. Nyina se ko we nyina ngwe nokore. Bonye ikintu kije. Eh. Simbizi byacyo. Ahubwo ari kino kibiriti gidusobanura nanye nyumbonye kije gutyo. Nanga nyibonye gushinga cyo aturutse. Kira kibiriti. Nese rahe ne wanyihere. Oya muganga aramwe. Oya nanye nana yitwara ariko. Oya sobane yo. Ngwe nge sinana yikora. Wanyihere yegwirira kanyama. Ako muganga aravuze ngo tujye ahantu byabereye. Aho yabajyo. Reka tukicire. Yabajyo ngo ndasaba. Uranshira moto zo tugende. Ndayishura. Gose. Moto. Kujyanga tujyana turamucanga ni Yesu ubundi ngwino mutara ngwe nayaguca. Ngwino umubwira aho ari wayaguca. Nese twa twari kwigendera dufite. Mama mana njye nani nigi nyagasambu mana. Nyagasambu. Eh? Barese bansureba. Nyine moto uranshira nga. Nikino kigana ngende umunyamakuru wa Kigali nuzo ya 5 nitwa Isiaka. Ni umunyamakuru. Eh, byabyo byose bavugaga byose ni gahunda. Eh, nta kibazo. Uramwishyura nga nyine mu mvugana nyine? Ndamwishyura mu 5. Giyaga neza. Nana mu gune haruguru hari ya nabwo ari. Ngo mu rugo ni haruguru turajya kuri moto nabirenze. Ayo ngo banadushiye umute turagenda kamera iriho. Eh, turagenda kamera iriho. Izo nyamakuru zijyanye se? Chonge nyamaza uramunya wazana ari umujuru. Muganga kona ariko zoreka. Ase ubundi avurize indwara banze mbi. Eh? Avura inyatsi. Ari? Avura inyatsi. Ari? Nta mwitiranye ngiranye. Cyangwa barose. Nagarurije. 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 Reka tugende tujye kure. Reka tujye. Yes, nizere ko mumeze neza bakurikira Kigali News 5. Subscribe like share ndetse na comment. Nizere ko kandi mwatangiye umwaka mushya muhire 2024. Abo twabanye 2023 twinjiye mu mwaka mushya muhire. Muko mwabibonye mu cyama cyanagiye mbagezaho mu bigiye bitandukanye. Kuko nari nibire mu muhanda rwose nkaza kuba mbona umugabo afiye kugara kareje ubunya kwirukanka nyuma nagana n'abatoyo batandukanye tubwira ko ari umujura wibye ihene akayibaga hanyuma nyirukwibwiye ne yegere muganga gakondo amubwira ko amasaje atandukanye aza guhagarara mu nzira zirimo utuyira tugiye dutandukanye aribwo aza kubona umuntu uyu muntu tubonye yirukanka twabona umwirukankana ari ku igare hafatwa igare rye ndetse n'ikindi cyakurikiyeho twaje kuganira n'abaturage batubwira bishyuye itandukanye ariko batubwiye ngo mugende muraza kubona ahantu hageze gute yabagiye ihene hari n'amaraso ndetse byari bisanzwe bibiri muganga gakondo utanga ubutunzi niwe ngo bikoze nk'uko twabonye umugabo twabonye ku mbuga nkoranyambaga banyaranye muri benshi bagiye batandukanye harimo biturira abaganga ba gakondo batabikora ariko ano hariho n'ababikora bikagenda bigenda neza cyane twerekeje ano yabagiwe ndetse naho yibiwe tumenye byinshi bigiye bitandukanye murabizi ko dusura batandukanye mu bice bigiye bitandukanye bisibanganye zo twasenye dutakisa na mitima kuba dukurikiye intego niyo yayindi ngo ntitwigera tunegakire kuba twigirishije tugenda turebe koko nimba koko abantu yabagiwe nk'uko muganga bivuze nibyo bisaba tuza kubihasanga ndacyari Isiaka manager ya Kigali News 5 abari barasirazi uburengerazuba bagiye kuva mu majyepfo ndetse n'ingabo z'u Rwanda ziri Mozambique
nizere ko mumeze neza cyane twakomeje reka tuzakurikira ibyo tugeza aho dukomeje mukuru cyane kubera ese uyu muganga niwe cyangwa niba ni watumije turabyemera iyi sabato aku ese umuntu yabavuye ahantu muri metero birenga bibiri akirukanka akabisuraho yibiye n'amaguru tugendane imbere yacu yeme ana ese nyuma yacu yuzi abinitano andi mwatubwiye twageze turimo turi mu mugabo aho batubwiye si hano bavuga ngo ni masambu yawe ko tubona mu barwanda simbe ni bya bisa naho bayi barwanda igimbe yimbwa saki yare uyu ni wabuzi ngo cyaye dore ya he none se aba bagabo Mugabo wabo boye bari cyane. Ni warwose. Ni warwose. Ese kumwe ndabasanga. Eh? Bretse gatwire mu cyane. Cyo pa ida. Cisa cyatwa no kirukanga. Ni kingi kidu. Ni kingi kidu. Muzi, bazuka kizura. Hano hari umusaza. Umva mu mese gato. Wese ko nimbwa mbona. Muzi, bazuka kiza mane. Muzi. Wese. Nu mă bag. Baza muganga kano bararwana kabana mo bararwana muze wabakijije ariko pe wabakijije bita mugabo nabakijije bimeze bitse eh bimeze bitse eh bro mugabo ngonguke oh mugabo njye wampa kante eh ngonguke mutashya eh ayiwe ayiwe ngonguke ayiwe uri muntu ki wadusanzana mu rwanda uri mugabo kora twamwe eh uri mugabo eh ayiwe Ibite se kondi Nu, barbos. Barimo ngo ni uwamuhaye tumutanga ubona yamarasabe mararwana hano hari ingumi n'ibiki bimeze nabi mbaguye muvugane Baibe masambu naguze Welcome. Welcome. Se. Para sa simba ko. Nahoze mukoraho. Umuriro kaka. Ngire muganga Yaranyibwiye ni indwara vu ni wa ndu tanga ubutunzi ariko arabana bitirira abantu babitira nk'umuntu hawo ubutunzi kwanze tubwiye. Ariho muganga ko abantu bahereye. Abantu barahwereye muga barahwereye pe nimba wisha abantu uzabizi Hanyuma nyirihene se yifashishije iki kugira ngo byane ukuntu atubwiye ko yaguhaye 20 kandi waramuke 200 aya mafaranga yaguhaye ngo 200 Yego yaduhaye 200 kubera yuko buryo umuti wo gushika no kugaruza jike aba ubuhenze Yego ariko natwe tumukoreye ibintu bigaragara bigaragarira na buri wese Yego umuganga na ugazitangira ubuhamya Yego nafate ubwo ruho akore akoze mu kiganza basige barahita bababaze Yego muganga. Ngo nagira gute? Afate uruhu akoze mu kiganza basige bahita bababaza. Uretse gato afate uruhu akoze mu kiganza abasige bababaza. Nese barakomeza bicere biragenda bite? Ngo koza mu kiganza. Koramo n'abadukurikira babire. Tera umutwe w'ihene. Nene runaka. Ngo nagira ajya afate akoze mu kiganza. Muganga.
Mugabo banzuze hano mbere yo kujya kubafataho ibintu byabyize ubonye ihene yawe uri mu mufuka n'inyuma turaza kwibereka urumva utanze amafaranga 200,000 kugira ngo ncagasuzuguro kubujura kugomeza abanyu kandi ihene guze 15 cyangwa 20 guze 30 30 takuru ngo babikore turebe ko muganga ibyo yakoze wagaruka harare ibi nako yagomba gukoze mu koramo harate barahita babaza muganga uracyahari ubundi aha ni hagenda naze ko numva urimo guhindura amazi ngo bakoze mu birenge na hehe se ko arimo kwasha mu birenge na hehe nabasiga ku birenge barahita babyuka barahita bakira arimo arabikora ubwa mbere rega ngo ki None se abantu barirutse. None se. Dore umugabo na gacye. Muze. Muze. Ibintu ngira icyo mbwira. Aki. Ariko se mbonye yiruka nkaciye hariya nk'umurabyo kandi nabonaga yapfunda. None se ibinyungu ku muntu wibwe. Igisamwa kijyanye muri leta. Igisambo. Uno muganga agira mu. Ni ukuri. None se aranabazuye, aranazura wa muganga. Bivita ko umuntu urogayana kica cyane. None se kuri aba bari banapfuye none bakaba banakize eh we muze rekanisore nje ni munye nkuru muze ibi byaro rero bame nkuru ziye tatandukanye mugabo hagarangana hanye nkuru munye none ujoro oh ngirwa tatambire imbaraga z'abanyerondo n'abaganga zitandukanira ibi bintu nubwa mbere mbibonye gusa uyu mugabo ataragura ino sambu bahoraga bibintu hano hano ariko nta nubwo nenze ko abana bajura bibyo uyu mugabo ubundi uyu mugabo nta kinijwe yigeze no kubimbwira ndabipinga ko yahawe ubutunzi yambwiye ko afite ubutunzi afite ngo n'umugabo akora iri hanzu yayubatse mu butunzi afite n'intuza n'imyembe afite amazu menshi afite ariko jewe nubwo ni umunyerondo ntago hano nyamara iriya myembe niye iriya myembe niye ndetse niyo ukozeho jena umwana wanjye yagiye kuwuca byabindi abana baba baragiye rero agende ajye mu murima aca umwembe umwana ahi inkoni yarafita ihera mu mwembe ihera mu mwembe undi arakubita bihera mu mwembe abana bariruka mbese uno mugabo atarahabwa ubutunzi n'umuganga ko niyo bamara kuri YouTube ubundi yarabayeho gute yabaye mu buzima bumeze gute umugabo yari umukene yari umukene hasi yari umukene murako nambaye bote mubeshye se izi bote ntabwo yabaga yaziguriza do ubu ngo aha ngaho uri umukire uyu nguyu niwe uduhakaze nyuma yo guhabwa ubutunzi noneho mubanye muti rwose uyu mugabo mbuhawe n'uwo muganga mba nizeye nyuma yo guhabwa ubutunzi mubanye bute ni umugabo utuje ikigaragara ejo bundi yaguze inzungu ayizana mu rugo njye nayishoreye nkunda no kuranga ahantu hari inka zikamwa ameze nk'umuntu uragira ariko ntabwo ukama nubwo ndi umunyerondo ariko uyu mugabo ntabwo yajyaga ndushaka ubutunzi rwose ntankubeshaga ntankubesha papa uno mugabo ubundi mwambaye gute we n'umugore we nzi ko bafite umugore n'umwana bari babayeho nabi ariko ubukene ni bubi bahoraga barwana baryana sinakubwira ariko ubu ngubu pe ni abantu badendeje mu rugo wawe umuntu wamuha miliyoni akaguha miliyoni 100,000 none se ko yari umukene none akaba yarakize ngo abikesha muganga uho ndabizi nta muntu babanye inaha mbese ntago ufite we amakenga ko wabona n'umuganga gakondo simbizi cyangwa se ntabona ibyo muha kuko ako wagurisha isambu kugira ngo nawe ubone ibirenze isambu waba ugurisha cyakora mbibonye ubu nanjye nshobora kumwizera kubera ibyo mbonye aha ngaha ni ibi bintu bikomeye ubuhamya bukomeye pe njye ndashaka nomero za muganga ngo ndashaka nomero za muganga uzaguhamagare uzamuhamagara guhamagara 0 7 njye nari nazifashe 5 9 8 9 0 9 6 6 reba ukuntu umeze ubu se nanjye namera nkawe ni ukuri reka tugushimire mugabo njye nibonera zose wangu bise nka 2 nkava hano ubonye hano twagiye kuno hangana reka tujye mu rugo ngwire umudamu akurebera amafaranga ankubite nkanga yaburiye arabwiye 100,000 ngo iki yashanga ari rwarwo akira umugabo akira ati ibihumbi madame arabihe wakora ku imana akabura venansi uyu mugabo rwose nubwo mureba ntabwo uhaye ibihumbi ijana njye naragiye ngiye kumusaba ibijumba anyihera inkoko ntangije umwaka neza
Ubwo numushyigikanye ujye umbwira mitangira gute mite nkuhuza nawe gusa njyewe ntabwo kuri cano wagiye azajyaho nimero ze nimukurikiye ikiganiro muzazumvayo cyao cyao.